Noneho birakwiye. Iki nicyo bita kuyikobokera. Iriya nyana y'imbwa turayitsinda, ariko nta nta twanavugana byo. Urabona uyu muneke nta nicyo twavugana. Kosha mwabigabo. None se namwe rero mwamuhera. Nibone se ibiki? Nibone ibiki waratwikwebye, waratukwebye mani. Nase sha amakuru ko nyafite hari harimo n'amandazi. Gira amagambo. Ntamenya kinara se mwayitwaye. Yahe? Wayibonye? Wabibonye he? Wabikuye he? Ni n'amandazi. Amandazi tumvira 3 na. Genda genda. Aya makuru Narebe nyine. Ayo makuru umuntu wayagwaye yakubeshya. Akumana namwe muri abacuyi. Uratuneka se badukurikiranye Ko nta n'ibidanje ku. Aya genda mani genda. Nari Genda genda. nari genda bari mbabonye kapu. Ariko buriya wasanga uriya mufite yari yanadukurikiranye. Birashoboka ese buriya yabibonye? Buriya amakuru Yabibonye nyine, buriya wasanga yari yanadukurikiranye n'ibyo nahinduka. Tureke no kumwitaho mani. Tubitinde. Ahubwo tugende twirinde. Ah, katwigendere uriya mukaritasi abafite ubugambo ariko biriya Mbona se Katonda wange. N'ubundi yari mwana urabona imari. Kandi uriya mukaritasi nta muketse. Uriya bugambo yari biriya bintu yabivugaga aho ikintu yakoze. God have mercy upon us. Inde si cyo inde. Cya gikaritasi kiba kivugishwa urugamba ngo amapaki ngo Kiriya si cyo uri kureba, kiriya si cyo. Ariko dore ko ibibazo byabaye ni ukumubaza. Buriya rero uri kureba mu buryo. Katonda wange. Wowe uraza wivugishwa buriya bugambo. Wowe iyi mineke uza ahantu yavuye, aya mandazi wayakuye? Amandazi wayakuye. Ari igisambo uza no kutwigamba iruhande. Wowe uratangira unarya mushenzi. Kandi urabizi dore ko twayipanze. Wowe uraza None se, wivugishwa ubugambo mwe buriya. Mwe Iyi muretse mineke wowe uza ahantu yavuye we wowe. Muretse gatoya, ko twapanganye deal mugahindukira njye nyuma mukagenda mukabyiba ntibimuhe. Warabyibye se? None se niwo mpamvu Yemu wahise niba twari tugushatse gatoya, twebwe ibyacu ni gahunda toka. Twebwe iyo utinze gatoya biba byapfa. Banagukomaho. Ko twagukoma. Ubu turabisangira kubera Ni mama ya muntu. Icara hasi. Iyo muyo mureke ngaho. Waje kutwibarisha kuriya, kumbe ubwo wowe wafashe gahunda. Mako ngako basi. Genda mu karitasi. Konyine. Twe twarahashye papa, twe tuba twahebye, jya uheba nawe rero uhahe. Ariko ni nabyo mbaga nimba dupanganye umupangu mujye mureka. Umva ariko shogwe kanjye nkubwire umuntu woba witanga. Si uguhemuka, njyewe twapanganye deal. Ariko deal twapanganye twaragutaye turakomeza. Izi boro zose wari kuzifatanya bro. Ariko urabyo Ibyo wari umaze kurya ni ibyo bro. Turi ibyo bahaye turi ibyo kuko nabyo n'ibikorwa amahoro urabura umugabo. Sanga aho ndekura, ndekura nyine. Napfa kukurekura se?